Murakoze. Uwo yagira agaragara ko ari we kuri kamera ndashaka gukora gukina na filme ndindaya ariko behind camera ntabwo ariko bimeze. Ukagenda ngiye kuri gare y'umujamanyo usi wawe yagutayeyo wawuye byarangiye. Hari igihe bizamusaba no gukata keredi ariko ko yasimburira gakene se I don't know why you can't get it. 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 I don't know why ahantu hose watubona umukobwa tuguhaye ikaze kubisha sinema ya Murakoze kuba atangiye twategera ngo tumye amafilme ndi umufashion design abantu ni mu mekapadesi abantu benshi bakunda kukwibazaho tegera ibintu wabitangiye ryari nabitangiye ni umunyeshuri niga PCS primary niko nabitangiye natangiye nyine ari bya bindi by'abana uko ngenda muri abantu kugenda bavuga uri talented uri talented ndavuga ok niba ariko bimeze ngomba gushyiramo imbaraga mu mpano yanjye nka byandiye ko hari aho nazagera ubu aha ngaho ugeze ni wiyigejeje amagejejwe n'imana hari abantu Baba guteye inkunga hari abagucana intege muri karitsi wakuriyemo bagufataga gute ya ntabwo byabura ko abacana intege ntibabura n'abagutera imbaraga ntibabura mu buzima muri karitsi nakuriyemo abantu benshi bamfataga uko ntari abenshi bakabona ko ndi ikirara ariko sikurangaza ibintu bitangira byeru barabikundaga cyangwa barakubuzaga ya ni ukubitangira narabikubitiwe cyane barabikubitiwe cyane ya ko nkunda kubona abantu benshi ndi kubona hano hanze akenshi kuri babikora ababyeyi baba batabishakaga ubaho ugenshi ababyeyi barabikunda ya aho ngeze ahangaha baranakirikiye baranamfasha mbere na mbere washimira nkande wabara kufashe mu cyanya bye bana tarikunda ya festival ndashimira abafana bajye ndabakunda cyane bakubeze bamundikirane ya boyfriend wa so na cyariko bari kuma je cyo gikome ya na utiye ko mu buryo bwo gukunda natwe kumwe mu buryo bw'inshuti yanjye magara kuko niwe wambaye hafi muri byose nari ndimo yani n'umuntu wubaha cyane nkunda cyane kuje n'ahari azabyumve cyangwa abyumve ndamukunda cyane kandi niteguye gukora byinshi birenze ibyo yifuza ko nakora ese boyfriend wawe natandukanye ryari mu myaka mwamara mugeze muryamanye ntabwo byabaye yari nacyo kintu gituma nubaha cyane kuko yaranyubashye aranyubahisha aranakubahisha nubwo wenda nakoze amakosa ya gusa nyine tu nubwo byabaye ko nkora amakosa ndi umuntu kandi umuntu arakosa niyo uri kwisura gusa mu gutandukana kwawe kwawe nawe se
Yeah, I'm not going to be able to do it.
Yeah.
Ciao ciao.